Nyagasani Yezu n'abane na hamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe umunsi w'isukurwa ryabo wategetswe na Musa uragera. Ababyeyi ba Yezu bamujyana i Yerusalemu kumutura Nyagasani, nk'uko byanditse mu itegeko rya Nyagasani ngo umuhungu wese w'imfura azaba intore y'umwihariko wa Nyagasani. Bari bajyanywe kandi no gutura igitambo cy'intungura ebyiri cyangwa inuma ebyiri bakurikije itegeko rya Nyagasani. Icyo gihe i Yerusalemu hari umuntu witwaga Simewoni, yari intungane kandi yubaha Imana. Yari ategereje ihumure rya Isiraheli kandi Roho Mutagatifu yari amurimo. Byongeye Roho Mutagatifu yari yaramuhishuriye ko atazapfa atabonye Kristu wa Nyagasani. Nuko Simewoni aza mu ngoro abibwirijwe na Roho Mutagatifu. Igihe ababyeyi b'umwana Yezu bamuzanye ngo bamurangirizeho ibyategetswe, nawe amwakira mu biganza bye, ashimira Imana avuga ati, Nyagasani, noneho sezerera umugaragu wawe mu mahoro nk'uko wabivuze, kuko amaso yanjye yabonye agakiza kawe wageneye imiryango yose. Niwe rumuri ruboneshereza abanyamahanga, akaba n'ikuzo ry'umuryango wawe Isiraheli. Se na nyina batangazwaga n'ibyo bamuvugaho. Nuko Simewoni arabashima, maze abwira Mariya nyina wa Yezu ati, dore uyu nguyu yakiriweho kubera benshi muri Isiraheli impamvu yo korama cyangwa gukira, azaba n'ikimenyetso bazagiriraho impaka. Nawe kandi inkota izakwahuranya umutima, bityo ibitekerezo biri mu mitima ya benshi bigaragare. Hakaba n'umuhanuzikazi Ana, umukobwa wa Fanuweli wo mu muryango wa Azeri, yari ageze mu zabukuru. Nyuma y'ubusugi bwe yamaranye n'umugabo we imyaka 7, hanyuma aba umupfakazi kugeza mu kigero cy'imyaka 84. Ntiyavaga mu ngoro, agakorera Imana umunsi n'ijoro, asiba kurya kandi asenga. Nuko uwo mwanya nawe arahagoboka, atangira gusingiza Imana no gutekerereza iby'uwo mwana abari bategereje ugukira kwa Yerusalemu. Bamaze gutunganya ibyategetswe na Nyagasani, basubira mu Galileya mu mujyi wabo wa Nazareti. Nuko umwana arakura, arakomera, abyirukana ubwenge, yuzuye ubwitonzi, afite n'ubutoni ku Mana. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Bakristu bavandimwe, Kristu Yezu akuzwe. Kristu Yezu akuzwe.